ibipapuro bivamo sima nibyo twakoragamo envelope, tugakoresha ifu y'ubugari. Hari ukuntu watekaga amazi ugashyiramo agafu. Mwaramutse neza, mumeze neza. Mpagaze kuri Sunroad, nari mvuye gufata umuti wanjye. Uyu muti ndawukoresha, uyu muti ni mwiza ku badamu. Nari mvuye gufata umuti ndavuga ngo reka ngire akantu mbibwirira. Uyu muti ni uwanjye, ntago ari uwundi muntu cyangwa wo kuza kubabwira ngo ndi kwamamaza, oya. Ni uwanjye. Uyu muti ni mwiza, wongera ibintu by'uburyohe, ibintu bimeze neza byinshi cyane ku badamu. Imbere yanjye hari umuntu uri kunyitegereza. Mbe mbihagaritse? Oya. Nkomeze? Sawa. Ni umuti mwiza ku badamu, ugomba ibibanga. Ikindi kintu rero nari ngiye kubabwira ntarakibagirwa ngo mvuge amagambo menshi. Muri kubona izi slimming, nubwo umufuniko umwe ari umutuku uwundi ari umuhondo, ntago bisobanuye ko atari zimwe. Ni zimwe, ahubwo hari igihe haba habayeho ikibazo cy'amacupa. Umuntu uzabibona gutya ntazagire ngo ntabwo ari iza nyazo. Ni iza nyazo, ikibazo ni icyo ngicyo. Hari n'igihe wenda ejo n'ejo bundi bashyira mu cyatsi, mu macupa afite imifuniko y'icyatsi, umukara, ubururu n'ibindi n'ibindi. Icyo kintu hari abantu benshi nyine babyibazaga, wenda umuntu akaba yagira impungenge z'uko yabonye ku icupa riri gusa gutya cyangwa riri gusa kuri uyu muhondo. Nta kindi kibazo kirimo. Uriya muntu ugiye, nari maze kumuguraho udusahani two kumamira ubugari. Utw'iwacu baradutwitse, baratumaze. Rero ndamubonye mpita mbyibuka. Kari agasahani kamwe kaguraga desa, none ubusahani butatu mbuguze 1000. Keba, ibintu byarahenze ku buryo tukwiriye kwitekerezaho tukareba ikintu tugomba gukora. Amafaranga yabaye ibibazo. Uyu muti nawo ni uwanjye. Ndawita umutira, ndavuga ni icyayi cyiza cyane ku badamu. Nacyo ni icyanjye. Ibyacyo nzabibabwira undi munsi kuko ni byinshi cyane. Ikindi rero reka mbabwire, hari navuga ngo iyi video irareba abantu bakoresheje product yo muri Sunroad igabanya ibiro, bari bafite ibiro byinshi bigavaho gakeya, cyangwa se kugeza ubu ngubu hakaba hari ibiro bitaravaho. Kubw'ibyo rero, kuva ku bantu bafite ibiro 80 kuzamura, dore babazaniye powder nziza. Sinzi niba gutya mwareba ibintu byose ikora. Iyi powder, ikintu cyiza cyayo cya mbere, iyi ngiyi irarenze. Ari umwana ashobora kuyikoresha. Hari abana baba bafite umubyibuho ukabije, umubyeyi akifuza ko umwana yagabanya ibiro. Iyi rero ibigufashamo. Iyi powder ukoresha ikiyiko kimwe mu gitondo, ikindi nimugoroba. Kandi icyiza cyayo nayo ntabwo igoye mu buryo bwo kuyikoresha. Ushobora kuyifata ukayishyira mu gikoma cyangwa mu mazi yabize, apana amazi y'akazuyazi, apana amazi yabize ugakoroga, warangiza ukahita unywa nk'uko unywa icyayi. Apana kurindira ngo bihororombe. No mu gikoma, ubaye wikundira igikoma wayikoresha. Mu gihe kingana n'icyumweru cyangwa iminsi 10 uba watangiye kubona resulta. Ubaye ufite kuva ku biro 80 kuzamura, iyi ngiyi wayikoresha ukayikoresha neza gutyo mbikubwiye. Apana kwireka ngo ibakazuyazi. Yaba ari igikoma ugomba kugikoresha gishyushye, yaba ari ayo mazi wahisemo gukoresha, nuko nguko agomba kuba ashyushye cyane. Iyi rero ikiza, umwana arayikoresha, umuntu mukuru arayikoresha. Ikindi
inafasha umuntu ntago agira constipation, kuko buriya iyo uri kugabanya ibiro hakazamo n'ikibazo cya constipation, haba hakirimo urundi rugendo rukomeye cyane. Rero abantu mufite ibyo biro ndabasaba kugana muri Sunroot mukajya mugura ikintu mwabonyeho logo yabo. Rero utazagenda ukagura hatariho logo yabo, cyangwa utaje ngo uyigure hano muri Sunroot ukazajya kunyita umwesikuru kandi ibintu nkubwira ari byo. Ubu ngubu simbabeshye, iyi ngiyi hari umushuti wanjye ngomba kuyigurira nkayimuhamo gift, yakuyeho ibiro 5 bivaho, arangije umwana araregeza aragenda yinywera igikoma, akunda igikoma kubi. Iyi ngiyi ngomba kuyimugurira nkayimuhamo gift, akajya yishyira mu gikoma ubundi agakomeza urugendo ameze neza. So rero nimba ukeneye kugabanya ibiro wakoresha ino powder kuva ku biro 80 kuzamura. Abantu bafite ibyo biro umuti wanyu dore ngo washobotse wabonetse. Telefone irimo iragenda, n'abantu mwe nkeneye kugura akantu kazajya kamfatira telefone mu gihe nakoreye mu modoka, kandi nanze kugenda nabikoze kuko mfite ubugahunda bwinshi naza kubyibagirwa. Simbabeshye, telefone iransajije wagira ngo si iyanjye irimo irashaka kuntegeka. Mbonye ikintu negaho gikomeye. Kuko mbona mise nijima hano. Nuko nguko iri cupa niryo nari natezeho, navuye iwacu wajyana ngo ndi busubire, nagendanye icupa ry'amazi. Hano mfitemo uyu mukombe ngiye kujya kugura teveri, icyo ngiye kubimaza. Twakomeje inoze. Uyu muti ukora ibintu byinshi ku badamu. Umuntu ufite ikibazo cy'ibibyimba mu nda, umuntu ufite gaze mu gifu, umuntu ufite ama infection, umuntu ufite ibibazo byo mu nda, ndagusaba guhamagara muri Sunroot, ugahamagara 079 20 36 510 inshuti yanjye bakaguha umuti. Uyu muti ukora ibintu byinshi cyane byo mana birenze. Rero ugize uwukeneye ufite ibyo bibazo mvuze, ntago mvuze ko byose mbivuze ngo mbisoze, ariko bimwe muri ibyo ngibyo wabasanga bakagufasha, bakakwitaho, bakagufasha kugira ubuzima buzira umuze buhagaze neza. Ibintu byabo byose mbibutse ko ari babyita gute, ni ibintu by'umwimerere, ntago ari ibintu biba byongeyemo ibindi bintu bibi. Ibintu mfite aha ngaha muri isakoshi yanjye mfitemo tripod. Reka mbabwize ukuri, nagiye kugura isakoshi, sinaberetse muri vlog yanjye isakoshi naguze nini. Iriya sakoshi nayiguze kugira ngo njye mbone ukuntu nyitwaramo imashini, mbone ukuntu nimba nagiye nko gukina cyangwa mfite agasafari k'umunsi umwe wenda be nayitwara, sintware ziriya baga zo mu mugongo z'abagabo cyangwa abanyeshuri. Ikindi kintu mvuza ngo abagabo mpita mbyibuka, iyi powder ntago ari ku bagore gusa, n'abagabo barayikoresha. N'abagabo bafite inda zaje kubera inzoga barayikoresha. Rero ikintu ngendana muri ino sakoshi yanjye harimo inagenda mba ngiye kwandikamo gahunda zanjye zijyanye ariko na filime, hakabamo ino sound. Reka mbabwize ukuri, iyi sound ni gift ya bofre wanjye. Mfite umubofre wanjye, ni inshuti yanjye, mana ndabizi ko ari mu bantu bankunda, Imana ijye mumera umugisha. Ntago nzi ukuntu namushimira. Bofre wanjye yitwa Poto, abatamuzi mumumenye. Ni umuntu mwiza, ni ukuri
ntago naba nshaka gukora ikintu cyangirira umumaro, kabone nubwo byaba ari mu bihe bizaza ngo nyimubwire abure kutagira ikintu amfasha uko yaba ashoboye kose. Kandi ni umuntu ugira inshingano nyinshi ariko aranzirikana. Rero ni ukuri iyi gift yiwe inkorera akazi gakomeye. Aka kanya ntabwo ndi kuzikoresha kubera ko nibagiye kuzicaginga, ariko rero yanyohereje sound nziza ikora neza. Niba hari umuntu wifuza kugura sound uzagure iyi marke, izakubera nziza. Inziza byatari. Hama hakaba harimo kano gatelefone. Aka gatelefone buriya ngashyiraho amafaranga yo gukoresha ibintu byo mu rugo. Iyo mfite andi mafaranga yo gukora ibindi bintu nyarekera kuri phone yanjye yindi, ariko iyi ibaho. Ubwo ni stock yo mu rugo. Ngize ngo mutabana ndahengamye koko. Hakabamo na charger yanjye. Nanga kujya ahantu nkajya kugora abantu ngo mwanije chargeri ugasanga umushargeri wawe ntibanawukoresha. Iyi ni tripod nayiguze ku muntu witwa Nshuti. Iyi tripod na telefone yanjye nabiguze ku muntu umwe, maze kumuguraho telefone zigera muri 2, ariko agira amafone meza. Akorera hariya hahoze, akorera kuri K-City mo hasi. Simbarange muzagende muteza imbere, muzambwe ati Kecapu yatubwiye ngo ugira telefone nziza. Agira telefone nziza kabisa. Ikindi nagendanye kano kantu, kandi ubwo nari mbabwiye ngo nibishoboka none mise mbivuga ibintu byose, ndanabibereka ibintu byose mfite. Kano agapira nakagendanye kubera umupira nambaye urashyuha, niyo mpamvu nitwaje umupira wundi kugira ngo uyu ntucyuhira nze kuwukuramo. Sha uyu mupira nambaye ni mwiza, nawuguze kwa Jasmine Jaso. Ayiwi, aka kantu aka kajenda niko nkoresha iyo nandikamo ibintu naguze umunsi wose. Ikintu cyose nguze, nubwo naba nishyuye parking amafaranga 300, nabura busahani buriya nguze ndaje mbwandike. Niba ngiye nkagura TV y'igihumbi cyangwa ya 500 ndayandika. Ikintu cyose nkoze mu buzima bwanjye ndacyandika, bimfasha kumenya amafaranga. Hari umuntu aruje kundeba bituma mbikuramo. Rero nari ndi kubabwira ukuntu ibintu byose ndabyandika, byose bishoboka mba natanzemo amafaranga ndabyandika. So ngiye kuva hano kuri Sunlot. Uyu munsi sinakoze siporo, uyu munsi nabyutse ntameze neza, n'ababeshye. Nabyutse numva nishimye. Hari akantu umuntu aba agomba gusengera mu buzima, akantu kaza nyine kakakwitambika nta kintu kagize. Sibundi asane. Niba uko nabyutse nishimye nyine, ndi kubona natazi ukuntu meze. Nabyutse nkwa amazi yonyine, kandi ubu ndumva mfite akantu k'icyaka. Nta kintu kimwe nafashe. Ubu tumaze kugera hafi saa 6 n'igice, nimba atari saa 7. Ngiye kujya gushaka ikintu cyo kurya, mbone kujya muri gahunda ngomba kujyamo. Niyo mpamvu nitwaje kari agapira. Aho hantu ndi bugenda biziko haba hari izuba, ndaza kuba nkambaye ndebe ko nagira ikintu nkora. Ubundi nahe cyakora kambabwiza ukuri gutunga YouTube, gutunga iyo tripod, micro n'ibiki byatumye mba umuntu mukuru, byatumye ngura isakoshi nini. Ubundi nabaga naguze isakoshi nkagura akantu gatoya kajyamo telefone, irangamuntu, wenda n'amafaranga, ariko ndajya kugura akantu kagase byibura hano ibikoresho bizajyamo. YouTube nakuheshimu sana, nakuheshimu kaka yangu, nakuheshimu dada yangu, nakuheshimu mama yangu. Sijui kama huko bibi au bwana. Iyo ndatashye.
sinataha iwacu aya masaha nimba sinzi nimba ari njyewe njyenyine wanga kujya mu rugo hakiri kare ndabizira nanga n'umuntu wambwira ndabyanga biteye umujinya noneho reka mbabaza mwaba mwumva ukuntu hari envelope zimwe na zimwe ziba ziri kunuka we hari nk'igihe uva kugura ikintu ukumva envelope iri kunuka niba hari abantu mutajyaga mubyitaho muzabigerageze mwumve envelope z'iyi minsi zigaye zinuka ni iki gituma zinuka habaye iki iki cyatumye zinuka mutubare mutubwire ni ukuri reka mutubwire ikintu cyatumye zinuka ngenzi ko bazikora nyine hari izo bajyaga bakora kera nari nzi no kuzikora we reka mbabwire kera uyu muntu reka ndeke kumuvuga wenda bishobora kumubangamira gusa nakundaga kujya iwabo cyane yakoraga envelope zino twaziguraga nimba ari 30 nimba ari 20 kera ko nahajemo ikintu cy'umwijima twaziguraga nimba ari 30 nimba ari 20 gutyo nakundaga kujya iwabo zabaga reba bino bipapuro bivamo sima ibipapuro bivamo sima nibyo twakoragamo envelope tugakoresha ifu y'ubugari hari ukuntu watekaga amazi ugashyiramo agafu gake k'ubugari warangiza ugafatishaho nari nzi gukora envelope we ngaho n'ubuhamya bwa envelope abantu bararya pe sente ibi biryo ntabwo turi bubimare ndahira shawe teta wakoze kumemukira oya ntugaragara wakoze kumemukira ko gakoza kuko tujya kurya nyuma y'inkuru za envelope nyuma y'imiti nyuma y'ibiryo mubonye ku byari bimeze neza ashaka kubabwira ngo ndabakunda cyane abantu mu nkunda ndabakunda abantu duhura mu muhanda mukampepera abantu mumbwira ko mu nkunda abamama duhurira mu muhanda bari kwicururiza turi kugenda abantu duhurira mu bintu byose bishoboka ashaka kubabwira ko nanjye mbakunda kandi ndabizirikana nta nubwo njya mfata ko ari iby'imikino sindiratana singira gute ariko muri abantu b'agaciro kuri njyewe rero ndababwiye ngo mugende mugerageza iriya product ubu ngubu sinzi niba njyewe nayigerageza menye ahari nahita nsigarana ibiro nka 20 ariko buriya njyewe hari ukuntu bijya gusota nshobora kwiyongoza nkayikoresha ibyo biro bitanu byashaka bikabaho nshaka kwiha nk'icyumweru cyakora nkayikoresha narangiza nkareba muri kufatira video ameze ngo hoye iyo muyikoreshe njyewe nezera Sandot ko ibintu byabo biba bimeze neza kuko aya mavuta ndibaza muyibuka imvuvu sente komeza useke imvuvu n'ibindi byose nayo muyashake mukore imisatsi mukore taye mukore mu mufuka mubona amafaranga mukore ibintu byose bigende neza tugendane n'ibintu bigezweho ndabakunda rero imana ibamera umugisha imana ibamera ibyiza imana we simbizi imana ibaha abantu babakunda abantu babatetesha abantu bababwira neza kubwirwa neza biraryoha njye ntabwo umuntu ushira urundi naritsezeye ariko ntanagaruka bye